Bamamarizaho bino biba kuri kaburimbo binini, babyita bate? Bakita bose babireba. Televiziyo. Naribajije ejo bundi, ariko iyi televiziyo yitwa Bose Babireba, nyiri iri zina yagiye he? Arambwira ati: "Ntiwamenye amakuru." Ubu habuze umuntu w'umugabo cyangwa w'umukire ufite uburyo wananyishyurira na dialyse z'amezi 2, ubu mwarayabuze. Uyu munsi. Imitima y'abantu irahagaze, ntibakiryama ngo bashaka kubona uwangara. Iyo ntibazabibona, ntibazabibona. Amerwe nasubire mu isaho, amerwe nasubire mu isaho. Mana yaremye ijuru n'isi, nivuganye nawe nonaha, ibiguhiga ntibizabura. Yo, ndagira ngo mbashimire mwese abantu mukomeje kwitanga mugafasha umuvandimwe Theo Bose Babireba. Uyu muhanzi kuri njyewe ni umuhanzi mfata nk'umwami wa gospel mu Rwanda. Ubyange ubyemere niko biri, kuko niwe muntu waririmbye indirimbo zigira ikintu zifasha abantu, zibahindurira ubuzima ku buryo bukomeye. None ubu muri aka kanya uyu mugabo afite ibibazo, umugore we ararwaye, ameze nabi. Iyi nimero iri hasi ni nimero ya Theo Bose Babireba. Mureke tumufashe nk'umuntu waduhaye agakiza, akadukorera indirimbo nziza nziza. Rwose njye mbabwije ukuri, n'aba bose mufana baramufana, nuko ari bya bindi nyine abantu baba bigiza nkana nyine, sinzi n'abatanga ibikombe uko babigenza, ariko uyu mugabo akwiye respect. Tumufashe. Gufasha umuntu rwose ntabwo ari itegeko, ni ubufasha bwawe. Washyiraho 1000, washyiraho angahe, miliyoni 13 zituye u Rwanda, buri muntu yitanze kuri iriya nimero ya Theo akajya ashyiraho amafaranga make ashoboka, niyo mwashyiraho igiceri kimwe cy'ijana, uyu mudamu yavuzwa, tukamuhindurira impyiko rwose akaba muzima, kuko Imana ikwiye agaciro. Ntabwo umuntu wakoreye Imana, nubwo mwavuga ngo yaraguye, ntabwo ibyo bibaho. Ibyo yakoze biba bigifite agaciro kuzageza apfuye. Niyo yapfa tuzakomeza ducuranga indirimbo ze. Njyewe indirimbo za Theo ndazikunda cyane. Ntabwo ari ukwikina, si ugufatirana akababaro k'umuntu ngo wenda tuvuge ko ari mu kababaro, ariko nubwo ari mu kababaro ntabwo arapfa. Reka tumuvuge basi akiriho, anabone ko twamukundaga. Ibigeragezo si karande kandi si n'umurage, si umugabane wagabanye n'ibyago bikokamye, ayo warize wayahozwa, wayahozwa.